Bakristu bavandimwe, Kristu Yesu akuzwe. Dukomeje inyigisho yacu idusobanurira aho Kiliziya Gatolika itandukaniye n'amadini cyangwa se amatorero. Mu nyigisho yacu ya mbere twibajije ibibazo, none muri kano kanya kaba ari byo tugiye gusubiza. Ikibazo cya mbere twaribajije tuti, none se ko hari amadini menshi muri iki gihe kandi hari na yemeza ko yashinzwe na Yesu ubwe, ubwo idini y'ukuri ni iyihe? Bavandimwe, mu gusubiza iki kibazo, ikigamijwe si ugupfobya cyangwa se gusuzugura andi madini, ahubwo ni ukugira ngo tumenye ukuri kandi uko kuri aba ariko kutuyobora. Bavandimwe, umuryango mushya w'abana b'Imana ku bw'amazi na Roho Mutagatifu, nk'uko Kristo ubwe yawushatse, uri muri Kiliziya Gatolika iyobowe n'umushumba wayo ari nawe musimbura wa Petero, kuri ubu akaba ari nyir'ubutungane Papa Francisco, akawuyobora afatanyije n'abasimbura b'intumwa aribo abepiskopi, kuri ubu uwacu akaba ari Musenyeri Vincent Harurimana. Abepisikopi nabo rero bafatikanye n'abapadiri ndetse n'abadiyakoni mu gukenura ubushyo baragejwe, bunze ubumwe n'umushumba wa Kiliziya y'isi yose, akaba ari nawe uhagarariye Kristo ku buryo bwuzuye kuri iyi si. Bakristo bavandimwe, amateka atugaragariza ko amadini yavutse biturutse ku kunangira umutima kwa bamwe mu bakristu bigomekaga ku buyobozi bwemewe bwa Kiliziya, kubera ko butashoboraga kwihanganira ko bigisha inyigisho z'ubuyobe, biturutse ku guhakana amwe mu mahame y'ukwemera Gatolika cyangwa se gusobanura ijambo ry'Imana bihuje n'amarangamutima yabo, nyamara bihabanye n'ubutumwa Yesu yashakaga kugeza ku bamwumvaga. Amenshi muri ayo madini rero agishingwa na n'ubu yahimbwe n'abantu bishakishirizaga imibereho kuruta uko babaga bahihibikanwa n'umukiro wabo ndetse n'uwa bagenzi babo. Niyo mpamvu no mu gushakisha abayoboke, abenshi bashukisha abantu amafaranga n'imfashanyo zitandukanye, bakabikora nk'aho amadini bashinze ari amashaka agomba kugira abayoboke benshi kugira ngo azatsinde amatora. Ibyo no muri iyi minsi biragaragara cyane, aho abapasiteri bapfa amaturo y'abayoboke babo, noneho kumvikana byabananira buri wese akajya gushinga idini rye. Ikibabaje ariko ni uko benshi usanga babyiganira muri ayo madini ari abakristu Gatolika babatijwe bagakomezwa ndetse bakanasezerana, ariko nk'uko mubyumva nyine abangaba ni babandi baba ari abakristu ku izina gusa bagendera mu kivunge, akenshi batanasobanukiwe n'ibyo bemera ndetse n'impamvu babyemera, ku buryo iyo hageze ubahenda ubwenge gato akagira ibyo abaha cyangwa abemerera bahita bamukurikira byihuse. Kugira ngo rero bagaragaze ko koko batumwe n'Imana, akenshi bakunze kwiyita cyangwa se kwiyitirira amazina akomeye yakoreshwaga mu gihe cya Yesu, nko kuba umupasiteri yahita yita apotre, ari byo kuvuga intumwa y'Imana, abandi bakiyitirira prophète, ari byo kuvuga umuhanuzi, n'andi mazina menshi mutayobewe. Muzababwirwa kandi no kurangwa n'imvugo isebanya mu nyigisho zabo, zibasira cyane cyane abo badahuje imyemerere kandi basenya ibyo batemera,
nko kwibasira ibimenyetso bitagatifu n'umubyeyi Bikira Mariya. Ibi bituruka ku bikomere baba bafite no ku buryo baba bashaka kumvisha abo bayoboye ko ari bo bonyine bafite ukuri. Bavandimwe, ikibazo cya kabiri twibajije cyaragiraga kiti: ese Kiliziya Gatolika nayo ni idini? None se irusha iki andi madini? Kiliziya Gatolika si idini, si ishaka, si asosiyasiyo cyangwa se ikibina. Ahubwo nk'uko twabivuze tugitangira iyi nyigisho, Kiliziya Gatolika ni umuryango mutagatifu w'abana b'Imana, imbaga nsaseridoti, umubiri mayobera, Kristo abereye umutwe, Roho Mutagatifu akawubera umutima, natwe twese ababatijwe tukawubera ingingo nzima. Hari byinshi rero irusha andi madini. Tugiye kubinyuranyuramo rero bimwe na bimwe kugira ngo mubyumve. Icya mbere ni ukuba yarifujwe, igategurwa kandi igashingwa na Kristo ubwe. Aha ngaha rwose Kiliziya Gatolika ihatandukaniye cyane n'andi madini kuko yo yashinzwe n'abantu. Icya kabiri ni ukuba uwayishinze ari na uyituyemo, akayikoreramo kandi akayiyoborera, ni Yezu Kristo. Icya gatatu n'amasakaramentu ari byo bimenyetso bitagatifu Kristo ubwe yihereye Kiliziya ye ngo aje abyifashisha mu gutagatifuza abamwemera babandi nyine bayiyobotse. Nababwira ko aya masakaramentu nayo tuzagenda tuyasobanura rimwe ku rindi kugira ngo mwumve uko riteye, uko rikora, ndetse n'ingabire zirikomokaho n'ibigaragaza izo ngabire. Ikindi rero Kiliziya Gatolika itandukaniyeho n'amadini cyangwa se amatorero, ni ijambo ry'Imana ryuzuye dusanga mu bitabo 73 bigize Bibiliya ntagatifu, ari nayo Kiliziya Gatolika ikoresha. Ibyo bitabo 73 rero ni ukuvuga 46 by'Isezerano rya Kera na 27 by'Isezerano Rishya. Ikindi twavuga Kiliziya Gatolika itandukaniyeho n'amadini cyangwa se amatorero, ni Bikira Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana n'uwacu, akaba ndetse n'umubyeyi wa Kiliziya na Rozari Ntagatifu iduhuza nawe. Ikindi twavuga ni umurage w'ukwemera ukubiyemo indangakwemera, amasengesho, indirimbo twasigiwe n'abakurambere mu kwemera, ndetse ahangaha twavuga n'uruhererekane rutagatifu rukomoka kuri Kristo ubwe rukanyura ku ntumwa rukagera ku bayobozi ba Kiliziya b'iki gihe bashinzwe no kubungabunga ibyo bimenyetso byose by'ukwemera. Ikindi dutandukaniyeho n'amadini ndetse n'amatorero ni ikitwa liturujiya, nayo tuzagira umwanya wo kuyivugaho. By'umwihariko twavuga igitambo cy'Ukarisitiya abenshi dukunze kwita misa. Iyi misa nayo mu nyigisho nagiye mbagezaho nasobanuye amavu n'amavuko yayo uko yiswe misa. Misa rero ni uburyo buhamye bushingiye ku kwemera no ku byanditswe bitagatifu. Ni ugusenga, ni ugusingiza Imana, ni ukuyishimira nk'imbaga ntagatifu Imana yihitiyemo ngo ijyiture igitambo n'ibisingizo biyikwiye ndetse n'ibindi. Bavandimwe, ikindi kibazo twibajije kiragira kiti:
Ese gusengera muri Kiliziya Gatolika ni kimwe no gusengera mu idini ribonetse ryose. Dukurikije ibisobanuro tumaze kumva, birumvikana rwose ko bitandukanye cyane. Kwibaza ikibazo nk'iki mu by'ukuri ntaho bitaniye no kwibaza niba kunyura mu ishyamba ry'inzitane ririmo amayira menshi nijoro igicuku kinishye ukitwaza itoroshi cyangwa se urundi rumuri ari kimwe no kurinyuramo ku manywa y'ihangu izuba riva. Birababaje kandi biteye agahinda kubona umukristo ufite ubwenge butekereza neza yava muri Kiliziya Gatolika akajya mu idini runaka. Igikwiye ubundi ni ukuva ahatameze neza ujya aheza kurushaho. Bavandimwe, hari ikindi kibazo nanone twibajije. Turavuga tuti none se Abanyagatolika nibo gusa bazajya mu ijuru? Igisubizo ni oya. Abazajya mu ijuru si abavuga ngo nyagasani nyagasani, ahubwo ni abakora icyo Imana ishaka babibwirijwe n'umutimanama wabo cyangwa se ijambo ry'Imana. Ni abaharanira kwinjira mu muryango ufunganye bakihatira iteka gutunganira Imana no gukurikiza Yesu Kristo. Birashoboka rwose ko abasengera mu yandi madini ndetse n'abataramenya Kristo cyangwa se abo twita abanyabyaha kabuhariwe badutanga kugira uruhare ku mukiro wa Kristo igihe cyose bisubiyeho badakina bagahinduka maze bakemera kuyoborwa n'inkuru nziza. Birumvikana cyane rero ko kuba umunyagatolika bidahagije nubwo dufite uburyo bwose bwo kwitagatifuza abandi badafite. Ariko kandi ikibazo cyaba mu kwitabira no gukoresha ubwo buryo. Imana yaradusize ariko ni twebwe tugomba kwinogereza. Ikirezi kererana Yesu yarakitwambitse. Nitwe tugomba guharanira ko kitakwandura. Nibyo rero Luka mutagatifu atubwira muri aya magambo ati haza umuntu aramubaza ati mwigishwa koko abantu bakeya nibo bazarokoka? Nuko arababwira ati muharanire kwinjira mu muryango ufunganye. Ndabibabwiye, benshi bazagerageza kwinjira ariko boye kubishobora. Koko rero nimuzaba mukiri hanze igihe nyir'urugo azahaguruka agakinga, naho muzakomanga kangahe muvuga muti shobuja dukingurire, azabasubiza ati sinzi iyo muturuka. Ubwo muzatangira kuvuga muti twaririye kandi tunywera imbere yawe ndetse wigishirije no mu materaniro yacu. We rero azabasubize ati sinzi iyo muturutse, nimumve imbere mwa nkozi z'ibi bimwe. Ubwo nibwo muzaganya mugahekenya amenyo mubona Aburahamu, Izaki na Yakobo n'abahanuzi bose bari mu ngoma y'Imana, naho mwe mwaraciriwe hanze. Bityo hari abo mu banyuma bazaba ba mbere, hakaba n'abo mu ba mbere bazaba ba nyuma. Ibi birumvikana cyane. Bavandimwe, twibajije n'ikindi kibazo kigira kiti ese Imana yabikiriza muri Kiliziya Gatolika gusa? Dukurikize nanone ibisobanuro byose tumaze kubona kuva inyigisho yatangira, igisubizo ni oya. Imana ifite uburyo bwinshi izi ubwayo ishobora kunyuramo igakiza abantu, ariko ubw'ingenzi yifuje ko twanyuramo kandi nayo ubwayo yadushyiriyeho ngo idukize ni Kiliziya. Ntibivuga rero ko yo izi umutima wa buri wese itagira ubundi buryo yo izi ishobora
kugaragarizamo impuhwe zayo. Niyo mpamvu dukwiye kwirinda gucira abandi urubanza, ndetse na Yesu arabitubuza, dukeka ko tuzi gusenga kubarusha cyangwa se turi intungane kubarusha. Kuba Yesu yarahisemo inzira y'umusaraba kugira ngo aducungure, si uko yarabuze ukundi yabigenza ngo abe yadukiza binyuze mu zindi nzira. Inzira y'umusaraba niyo yahisemo. Hagowe rero uwakwanga nkana kunyura iyi nzira abizi neza kandi abishaka. Uwo nguwo ntabwo yazigera agera ku mukiro twese duharanira. Bakristo bavandimwe, rero ngira ngo tugerageje gusobanura ibibazo twari twibajije ku musozo w'inyigisho yabanjirije iyi ngiyi. Reka tube dusubikiye aha ngaha rero, ariko mbashishikariza gukora subscribe, like na share, kugira ngo izi nyigisho nkeka ko ari nziza kandi zikenewe zigere ku bakristo gatolika bose aho baba bari. Tuzakomeza rero ubutaha tuvuga kiliziya gatolika n'amashusho. Nabyo bikunda gutera benshi urujijo, abenshi bakabivugaho amagambo menshi, buri wese agashyiramo uko abyumva, ariko njyewe nzabasobanurira uko kiliziya gatolika ibyumva. Mukomeze kugira umugisha w'Imana rero. Mwari kumwe na Padiri Flora Uwimana, umupadiri wa diyosezi ya Ruhengeri. Nyagasani Yezu nabane namwe.